Karere ka Kayonza mu murenge wa Kabarondo habereye ibiteye ubwoba byarijije Abanyarwanda benshi cyane, abandi batangira kwifata ku munwa. Uyu musore muri kureba kuri kamera za Kidasamura TV Rwanda yarangije kwitaba Imana afite imyaka 28 y'amavuko. Uyu mukobwa muri kureba nawe afite imyaka 22 y'amavuko. Uyu musore rero reka mbanze mbabwire amateka yiwe. Ni umusore wari waribasiye cyangwa wanywaga ibiyobyabwenge byinshi cyane ndetse bikamugira imbata, bikamukoroneza. Ngira ngo nk'uko muri kubireba kuri kamera zanyu za Kidasamura TV Rwanda, murabona yuko afite ibisindisha mu ntoki, nibwo yiyemeje gutahana indaya ku iki gicamunsi ku itariki 4 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2025. Iyi ndaya rero yaje kuyitahana, agenda ayisomera mu nzira paka bageze muri ghetto aho batuye, birangira iyi ndaya imwivuganye uyu mugore, sorry, birangira uyu mugore amwivuganye, birangira uyu mugabo ahaburiye ubuzima. Bityo byatumye benshi batangira kwifata ku munwa, abandi bararira. Ariko nk'uko mubireba kuri kamera zanyu za Kidasamura TV Rwanda, murabona yuko uyu musore ntago yari ashobotse, ndetse icyo bapfuye n'iyi ndaya kiraza kumenyekana. Kugira ngo iyi ndaya imwice nikiza kumenyekana turaza kubabwira. Gusa ibi ngibi byarijije Abanyarwanda benshi cyane, abandi batangira kwifata ku munwa. Ni mu gihe uyu mukobwa yarangije gutabwa muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB, akurikiranweho icyaha cyo kwica umugabo batahanye, dore yuko uyu mukobwa asobanura yuko uyu mugabo atigeze yicwa ahubwo inzoga arizo zamwishe. Mu gihe yari ageze mu gikorwa cyo gutera akabariro, yayikuyemo ayishyiramo, arangije ayigumishamo umukobwa agira ngo ni bya bindi by'abasinzi, dore yuko uyu mukobwa we atari yasinze cyane ahubwo yari arimo yishakira amafaranga, avuga yuko yari arimo ashaka ubuzima. Nibwo yabyutse abona uyu mugabo yarangije kwitaba Imana, nibwo gutabaza inshuti ndetse n'abavandimwe n'ubuyobozi bwegereye aho baraye. Bari baraye mu rugo, ariko aho umukobwa yavuze ngo ni shambure uyu musore yari yakodesheje. Bityo rero abantu benshi bakimara kumva ibyo uyu mukobwa yavuze bahise batangira nabo kwifata ku munwa, abandi batangira kurira. Nibwo bahise bakuramo isomo ry'uko atazongera gukora akazi k'uburaya. Ariko ubugenzacyaha RIB ntago buramurekura, burimo burakora iperereza kugira ngo bamenye nimba neza ibyo uyu mukobwa avuga ari byo, atagize uruhare mu gupfa k'uno mugabo ufite imyaka 28 y'amavuko, aho bamujyanye mu bitaro kugira ngo bamusuzume barebe icyamwishe. Reka amakuru yacu tuyasubikire hano, ariko reka nongere kubifuriza umwaka mushya muhire, uzababere uw'amahirwe, uzababere uw'umugisha. Uyu mwaka muzawurye n'uzabarye.